Hi guys, ni Jados Net Media nk'uko bisanzwe. Kuri uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe ibijyanye na analytic kuri YouTube channel yawe. Ugomba kumenya ese ni gute YouTube channel yanjye iri kugenda, ese iri kwiyongera cyangwa iri kugabanuka, views iri kwiyongera ku kigero kingana gute, ese ni bande bari kureba amavideo yanjye, bari kuyareba sangahe. So nimba rero ari ubwa mbere ugeze hano, wibuke gukanda kuri subscribe kugira ngo twiyungeho, nimba kandi usanzwe uri inshuti yacu ni iby'agaciro kandi like and share kugira ngo n'abandi babashe kumenya ibyo dukora. So guys, rero tugiye kwanaliza YouTube channel yacu. Ni ukuvuga ngo tugiye gufata urugero kuri YouTube channel yacu twanalize. Mbandutse tugiye kwanaliza YouTube channel yawe kugira ngo urebe ese abantu bandebera video baherereye hehe, ese bayireba igihe kingana iki, ese bari ni bangana iki, ni bakuru, ni batoya cyangwa n'abana na bari hagati y'imyaka 30. Uvuga ukagenda ureba range y'imyaka kugira ngo umenye ngo video itaha uzibanda kuri abana. Uvuga ngo tugiye kwanaliza YouTube channel kugira ngo turebe se nibiki bibura kugira ngo ubutaha tuzagire gute tuzabyimprove cyangwa se tuzabihereho twimprovinga. Kugira ngo uzamuke ugire YouTube channel iri hejuru nuko ugomba kwanaliza YouTube channel. Twibuke yuko iyo ufite umurongo wa YouTube channel nuvuga ngo ni business wa creating, kandi iyo ufite business uhora ukora evaluation cyangwa se uyisuzuma urebe se nehe byagenze neza nehe byagenze nabi kugira ngo ubutaha uzashyiremo agatege. Twagiye rero, mbere yuko dutangira urabanza ukaba ufite YouTube Studio. YouTube Studio ni app iyi ngiyi. Nimba utayifite muri telefone yawe, jya muri Play Store wandikemo YouTube Studio, urahita ubona application imeze nk'ingi nkweretse. So icyo ukora rero urayifungura nk'uko bisanzwe. Iyo umaze kuyifungura rero ujya kuri analytic na hasi hano. Sorry, akanze mbanze mabereke na hasi aha. Ukahakanda ugategereza bitewe na connection ufite. So iyo umaze kuhakanda rero uhita ubona noza analyses cyangwa se analyze ushobora gukora kuri YouTube channel yawe. Hari trends, hari overview, hari content, hari audience. None ukajya kuri overview ubona watch time na ayahe masaha wakoreye mu gihe cy'iminsi 28 ishize. Urabona ngewe na amasaha 30. Ushobora gutambika ukareba subscriber, ubwo uvuga ngo ni kuri ya video uheruka gukora. Ushobora kureba subscriber, ninje ba subscriber 28 kuri video iheruka, nta kindi, ni ibyo ngibyo. Ushobora rero no kwanaliza se aba bandebye ibihumbi, urabona ko hariya ni ibihumbi 3 byandebye. View ni ibihumbi 3,500. Ibihumbi 3,500 ushobora gukandaho ukareba se ibihumbi 3,500 bandebye na barebye izihe video. Dore ngizi video bagiye bareba, kuko bura video iyo wakoze bwa mbere abantu barakomeza bakayireba kugeza navuga ngo ntago ibizahagarara, abantu barakomeza bakayireba n'imyaka 10 ishize. So ukajya kuri watch time. Watch time ni amasaha baba bararebye video zawe. Bivuze ngo amasaha baba bararebye video zawe, murabona twari kuri 21, kuri 30, ku 8, kuri 17. So iyo ushatse ureba se ni bande barebye video zanjye. So ninza kuri audience ndahita menya ngo abarebye video zanjye ni abangaba. Kuri audience icyo twita audience by watch behavior, abarebye bushyashya ni 85%, abarebye ugereranyije hagati ni 14, hanyuma bari regular ni 0. Ushobora no kumenya ngo barebye bakoresheje izihe device. Murabona ahangaha abakoresheje telefone 92, abakoresheje machine ni 5, abakoresheje televiziyo ni 2.
abakoresheje tablet ni 0.6%. Imyaka yabo 17 kugeza 13 kugeza kuri 17 nta n'umwe, kuko ngo nta mwana urimo warebye video zanjye. 18 kugeza 24 25%. 25 kugeza 34 turi kugendana 31.8%. Umuntu ufite abantu bafite imyaka 35 kugeza kuri 42 12.6%. Guhera ku myaka 45 kuzamura nta n'umwe wigeze ureba video zanjye. Tukagenda kuri gender. Ese video zanjye zirebwa n'abagore cyangwa n'abagabo? 75 by'abareba video zanjye ni abagabo, 24.3% ni abagore. Ukamanuka hasi aho babarizwa. Ese video yanjye cyangwa se video zanjye mu minsi 28 ishize abayirebye bari 73.5% bari mu Rwanda, 0.5% ni muri Amerika, 0.5% ni mu Burundi. Murabona abantu bitabira video zanjye, ngomba guhindura kugira ngo n'ibindi bihugu bijye bindebera video. Hanyuma title, kwa kundi title iza hejuru kuri video, ababashije kuyaccessinga 94% barayisearchinze. Abanyarwanda bari barimo ni 2.4%, abazuru ni 0.2%, abazuru nabo muri South Africa. Hanyuma abarebye video zanjye ni abasubscribe cyangwa nagara abasubscribe. Twibukiranye yuko turi kuri ya side ya audience. Ubundi no audience niyo ugomba kwitaho cyane, kuko niyo iguha ese abareba video zawe zera basangahe, turaza kubireba. Ese ni bwoko ki, ese bavuga izihe ndimi, gutyo. Tugeze kuri watch time. Ese watch time nabonye ni y'abasubscribe cyane ni y'abantu batasubscribinze. Nababwiye ko video nagirebwa n'abantu bakoze subscribe kuri YouTube channel yabo, ahubwo buriya views nyinshi ziyongeye biterwa n'icyo twita algorithm. Algorithm ni uburyo video yawe bayikozeho like na share. Twabivuzeho kuri video utaha. Nimba ushaka kumenya uko wakora video yawe kugira nawe yongere algorithm, icyo twita SEO, wajya kuri video meruka gukora ukayireba ukayirangiza ukamenya ni gute wakora video kugira ngo igire algorithm iri hejuru. Hano rero urabona ko abantu 94% ntabwo bigeze rwose bakora subscribe, bararebye gusa barigendera. 5.9% nibo bonyine barebye video zanjye mu minsi 28 ishize kandi barakoze subscribe. So guys, murabona yuko abaturebera video ntabwo ari ngombwa ngo babe barakoze subscribe. So yindi analysis isigaye ni y'amasaha postingiramo ibintu. Nuvuga ngo ubundi isaha nziza yo gupostinga ni guhera 2:30 mu masaha mu Rwanda kugeza byibura saa 10 za nimugoroba. Ayo masaha abantu baba bafite umwanya wo kureba video yawe, baba bagomba kugira gute, kureba content zawe wakoze. Hano kuri audience muhitondere, niho urebye video yacu ashaka kwibanda ku bijyanye na analysis. So subscribe naberetse nabonye, ukayituma no kuri behavior ukareba ko ibintu byawe byari byifashe. Guys, rero yari Jado Sineti Media, mwari kumwe, mwakoze ko tubana. Ciao ciao.